Ntihakagire ikiguhangayikisha, ntihakagire ikigutera ubwoba. Byose birahita, Imana ntihinduka. Ukwihangana gutsinda byose, ufite Imana ntacyabura. Imana yonyine irahagije. Uko imana irarikira amariba y'amazi, ni ku mutima wanjye ukurangamiye, Mana yanjye. Umutima wanjye ufite inyota y'Imana nzima. Ntihakagire ikiguhangayikisha, ntihakagire ikigutera ubwoba. Byose birahita, Imana ntihinduka. Ukwihangana gutsinda byose, ufite Imana ntacyabura. Imana yonyine irahagije. Nzaririmba iteka impuhwe za Nyagasani, namamaza ubudahemuka bwe uko ibihe bigenda bisimburana. Ntihakagire ikiguhangayikisha, ntihakagire ikigutera ubwoba. Byose birahita, Imana ntihinduka. Ukwihangana gutsinda byose, ufite Imana ntacyabura. Imana yonyine irahagije. Nyagasani Imana yacu, wowe witoreye Mutagatifu Tereza wo kuri Avila kugira ngo yereke Kiliziya yawe inzira iboneye igeza ku butungane, duhe guhora dutunzwe n'ifunguro ry'inyigisho ze z'iby'ijuru, duhore turarikiye ubutungane nyakuri, kuko ari Tereza watwibwiriye ati: "Ntihakagire ikiguhangayikisha, ntihakagire ikigutera ubwoba. Byose birahita, Imana ntihinduka. Ukwihangana gutsinda byose, ufite Imana ntacyabura. Imana yonyine irahagije."